Jus ko numva inukamo lisansi, ngo ni amacupa yaje ahekanye n'ibidomoro. Saa 10 buri buke boroni ikaba, nibwo nari nangiye kuruka amayezi n'amaraso. Ariko Imana impagarara. Imana yarabimbwiye iminsi nk'itandatu, ndayibona, ndakira. Uyu munsi ndahagaze. Ese nashimye cyane? Hanyuma Imana yambwiye ngo babiguhaye ngiye kubahombya. Uyu munsi uwa mbere yarasaze, undi iduka ryaragiye, n'ikibiriti aragitira. Iga gukorera Imana. Ese mwashimwe cyane? Iga gukorera iki? Reka dusome ijambo ry'Imana. Samweli, tujye muri Samweli wa mbere, ibice 24. Haleluya, amen. Ariko reka mbabaze akantu tutarasomera ijambo. Ubu ari jye, turi ku ijambo ryitwa "Mwambariye ku", ari jye n'uyu muhungu abikasha dutungutse mu bukwe, ninde bakwakira? Tukajya tugatuka rwose hariya, ninde tukaza pe, tugaturuka hano, Ninde bakwakira? Bati karibu. Ninde baha intebe? Ntabanza agiye. Imana iguhe umugisha. Abo bantu ufate ka mikoro, tuhasoma neza. Babanza nde? Jyewe. Turi ku ijambo ryitwa "Yambariye ku kuki". Haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo shaka ko wambara. Amen. Uribona uriya mwana tujyanye banyakira bakamusiga? Sinambaye neza se? Ntibanyakira se? Ntibanyakira. Murakoze cyane. Hagire ufashe iyi mikoro. Fashe iyi boyo, haguruka sha. Boyo hano, boyo hano, hagati aho turebe. Badiyakoni rusange, ndagira ngo wisuzume mu mutima icyo wambariyeho. Hanyuma jye n'uyu dutungutse, ninde bakwakira? Uwo bakwakira ni uyu Uwo mwana. bakwakira ni Wambaye neza nini? Amen. Ubu wambaye neza ni Wambaye neza ni uyu mwana, uyu musore. Urabona banyakira? Urabona hano banywa amazi yo kunywa? Isuzume. Haleluya, haleluya. Murayishatangira ati reka twakire uyu mugabo aduhimbarisha Imana, mbanze nambare nze tujye mu ijambo ry'Imana. Haleluya.